Tugiye kunyura aha ngaha, harakinguye se? Hano ho harafungije. Ibi ni ibituri, man, ibikire by'iki gihe sha babyadanangiye ukagira. Njya ntabwo nahabura, basi tuhabuze gute? Nge reka mubwire. Genda, reka mubwire. Reka mubwire, ngenda ndaza kugucungira. Ngaho nyumvira ubwoba bwawe rwose. Ahubwo zana njye ngufashe n'ishati. Nuko se nza kukubaya. Ntacyo. Reka Ngaho. ngufashe n'ishati. Ahubwo Wowe ufite tugende, njye ubwoba. ndagucungira. Kanyizera nyine nk'igisima. Njye ndagucungira wa Korera runtu. akazi zihariye. Njye ndagucungira. Kanira seyo. Nabonye y'injangwe gusa, kandi injangwe nta kintu yagutwara. Duhagarara nk'uri kumucungira. Ngo hari igipusi, ipusi bagiye guterasa ikaraga ingenda Ipusi, ipusi zo mu mujyi ko ziba zaratojwe ma. Ndagucungira aka kageti wakenewe, ntabwo kari, ntabwo ari nini, wenda gucungira. Simbuka ariko nka kwa kundi twasimbukaga mu mashuri. Kabaye. Bashaka ukimena umutwe akane, bashake baryice wanyu. Ubundi se nakuramo kudapfa, bashake baryice wanyu. Siko rutavayo, kuki rwatinze? Run. Harubona n'akazambo yose ntubizi ko reka tubashake mfasha, wasanga barayikoze wenda ukoze kuko uri kugenda munsi inkweto zanjye nshyashya. Ubunyereri buratuma Harubona n'akazambo yose wowe ntuzi. Kumutongana habaye iki? Barangije n'impamvu n'umukandara mushya, harubona n'akabyambo, ariko mwebwe ntimubizi za nkweto z'umweru nshyashya. Humura, ntabyo uzabona. Ubwo nawe murafatana. N'iminsi mibi, ihangane. Singo. Umva se. None se uzi aho buri se? Mufatanije ni amazi kazungu y'igikara. Nari napfuye, mwana. Kamaze dushyireho ikibabu, ubundi tumwereke. Icara, man, tuzi. Aka kagongo k'ingona kari kanaryoshye. Man, ceceka wowe, ntabwo ceceka, man, man, ceceka. Reka mufatanije, niwe wambwiraga ngo. Eh, sawa, munsige nta Oya, kibazo. none se ugira ngo Nta nibyo naba nkigufasha. Itishe kandi umva, nimumfashe n'ukuri kw'Imana mbibone. Noneho sibyo, reka twebwe tunyura, hanyuma wowe unyura ahangaha, urumva? Ubwo nitugera hariya tukababona, turahita tuguhamagara, nawe nubabona nyine urahita Ubwo nimufate nimero zanjye za telefone cyangwa nimunyaruke. Reka. Murazishaka. Reka tunyaruke. Si uko mbigize n'Imana yanjye, uko mbigize n'impamo ya Mungu ayiwe ayi, cyangwa se nimumfatire amahepfo, amahepfo nimumfatire ayiwe, nimuntangirire, nimutangire aho ngo wasanga ariho bagiye kunyura. Tutahanyura se.